gusapotinga ngabandi au cyane cyane ubahana muhal uko ni nshingano nazo mfite harukuna abakinyi ba motive mu buryo bitandukanye ariko na bari motivation abantu benshi batekereza prime gusa kuko mbere ya prime urayikorera so ari gukora ari kubashimira ko tugize amanota 3 tuvuye mu mutuku ubwo twari turi hasi cyane rwose mu mwaka 15 ariko nabo birangiriye hano tugomba kurwana amakipe ari imbere yacu hafi atandatu aturusha amanota 2 yes amanota hafi 2 n'imbaraga tugomba gushyiraho kugira ngo tugere aho tugomba kugera cyane cyane yuko dufite igikombe cy'amahoro tuzakina retour kwa gatatu naho ngaho navuga ko ruzingi kugira ngo ice Kigali garuke igaragaze ko ari ikipe ikomeye ari championa igomba kugeraho tugatwara yingi navuga ko turimo guhatana kugira ngo tutaba mu banyuma bibuze tuzamuka urwego ariko ibindi ngombwa cyane cyane yuko abakinnyi bigaragara ko muri kumwe staff technique yose ndetse na coach ko muba support ikwiriye niko buri muntu wese agakuze cyangwa se mukunzi wa Ice Kigali yagakuze nibyo ndimo gukora.